Yar bani ya telefone ni babiri nafasha umwe bari babiri nafasha umwe ya telefone ni uwayibye ariko uvuze ko atari wowe wayibye yari kwibiye hehe yari harahira avuze ko atakora ikibazo cy'ubujura ubwambuzi bushikuza ntago ari bwo bwa mbere cyumvikanye muri uyu murenge wa Gatsata ariko ibyakure kubi uyu musore twasanze yatanye mu mashati n'uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore nta kindi yamwagirizaga kumwiba telefone ngendanwa ngaho yayimwibiye aho bita muri Guinness ari kumwe n'undi mukobwa mugenzi we ngo kubw'amahirwe ye make akaza kumuta muri yombi muri iki gitondo yari bani ya telefone ni babiri nafasha umwe bari babiri nafasha umwe ya telefone ni uwayibye ariko uvuze ko atari wowe wayibye yari kwibiye hehe yari harahira avuze ko atakora Guinness babita kuri Guinness avuze ko atari wowe wayimwibye niba atarayibye ari kwikansa n'iki yahagaze uyu mugore yifuta umupira yari yambaye mu maso yanga kuvugana n'itangazamakuru ariko bamwe mu baturage babonye uko yavanywe ahitwa kuri Guinness uyu muturage avuga ko amujyaniye kuri polisi bavuga ko batanyuzwe n'uburyo yatwawemo nubwo ngo yari igisambo yibye nge sinabihamya kuko bari kuvuga ko atibye ariko no yabikoze umubyeyi ntagakwiye kugendwanwa kuri amabere mu muhanda bakamujyanye neza ntago bakamwambitsa amabere kuriye nimba nicyo cyaha gihari na mubyeyi byashimisha kuba bamwambika ubusa kuri mu muhanda niyo icyo cyaha yaba yagikoze cyo kwiba bamujyana mu bundi buryo barahaba ariko nabahari ubu ngubu kandi amafaranga barayasaba y'umutekano ariko ntabwo baboneka shaka filime amafaranga y'umutekano barayasaba ariko ntibigera baboneka uranyumva baboneka iyo bagiye gusaba ibyo basaba by'amafaranga byabo ariko ihageze yuko umuntu ataba abatabaza n'imyenda barayiba mu mazu yacu hajya ariko tukababura aka amafaranga tukayishura ubwo rero cyo dusaba ni kimwe nimba ari umujura ni umujura nibyo ariko nakoreshwe nahanwe n'amategeko y'igihugu cya Repubulika y'u Rwanda ariko ntatwagwa ari gusa abana bacu babona umuntu agenda ari gusa bijya bintu bigaragara gute yavuze ati nta muntu yemewe kwicwa hano mu Rwanda agwa hanwa n'amategeko nta tegeko rihari ryo kwica umuntu ahubwo bigaragara nk'uko wowe wica umuntu ntabwo ari byo bijya bintu rero murakoze ikibazo cy'umutekano mu cyano mu Gatsata ni ikibazo kimaze kumera nk'umuco mu gihe ubuyobozi bw'uyu murenge bwo buvuga ko ngo umutekano uhari usibye ingegera ibi ni biherutse gutangazwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'uyu murenge Bwana Ndanga Patrice icyo mbamya cyo nuko ingegera zirahari ariko turazifata tukazijyana igikondo zikagira zikagaruka tukagira ngo zirihana tukongera turazifata ni ibyo duhoramo umutekano muri rusange urahari ariko izo nzererezi ntabwo zizabura icyo dukora iyo tuzimenye turazifata tukazijyana igikondo zikigishwa abandi bakagiwawa uwafatanywe igihanga nk'uwo nguwo agashyikirizwa RIB ikamukorera dosiye abaturage bongeye gutabaza bavuga ko kuba irondo ridakora kandi bagakomeza kwishyuzwa amafaranga y'umutekano aricyo kibahangayikishije mu gihe bishyura aya mafaranga nyamara umutekano ukaba usanga ugeraniwe nta n'umunyerondo n'uyu n'umwe ushobora guca iryera hakibazwa nimba amafaranga yishyurwa y'umutekano irondo rikorwa bikakuyobera BTN TV mu murenge wa Gatsata mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi. Aba baturage batuye mu kagari ka Rubira bavuga ko bamaze igihe kigera ku myaka 10 basezeranyijwe umuriro ariko kugeza maginga ya amasa akaba yaraheze mu kirere bakavuga ko bibadindiza mu iterambere dore ko hari imirimo imwe n'imwe batabasha gukora kubera ko nta muriro nyamara bari bayifitiye ubushobozi hashize imyaka irenga 10 badusezeranyije uyu muriro noneho twebwe iki tubabaza dushyika mu kagari ka Karubungo tugasanga amapoto arahagaze ibyangombwa byo kuba twahabwa umuriro turabyujuje ari nyakaba batagwe ntama turabyujuje ariko ugasanga ntabo baduhaye ikibazo cy'umuriro ubuyobozi bwadusezeranije yuko bazaduha umuriro ariko nta muriro bigeze baduha twatanze amanomero y'amarangamuntu bimaze igihe kirekire kuva 2008 umuriro barawudusezeranyije dutanga inomero z'irangamuntu nkatwe urubyiruko twihangiye imirimo tuba dushaka nko gusudira bamwe twarabyigiye ariko
ibyo ntago turi kubibona mu buryo butunogeye umuriro twarawusezeranijwe ariko ntago turi kubona sinzi mbogamizi zirimo kandi nk'abasore ubushomeri buratwishe kandi twakaba tubadufite ibyo twagakoze byinshi ariko kubera tubura ubushobozi bwo kuba ibyo bikorwa bisaba muriro ntago turi kubona uburyo twabikora uyu muriro hashize nk'imyaka 10 bawudusezeranyije ariko umuriro ntago uri kuboneka tutegereza nko bawudusezeranyije tukawubura rero ni ikibazo kiremereye tubayeho nabi ikibazo cy'umuriro bari budusezeranyije oya twaraburiye amaso yaheze mu birere ku muriro nyinashije imyaka 10 dusezeranye ko bazaduha umuriro kandi baratubaruye banasema inshuro nyinshi cyane ariko kugeza ubu ngubu namara turabona kandi nkatwe tukiri batoya dufite ibyo tubasha kuba twakora tubuhaje tubonye nk'uwo muriro mu byifuzo bose bahuriyeho nuko bahabwa uyu muriro bakabasha kwiteza imbere mu mirimo itandukanye icyo dusaba ni ubuvugizi n'ubufasha kugira ngo natwe tubone umuriro tujye mwicura burinde kaba twasaba ubuyobozi ko baduha umuriro tukiteza imbere nk'abaturage bacu barubira rero turasaba nk'ubuyobozi ngo buturenganure tubone umuriro tubashe kwiteza imbere turasaba ubuyobozi uko mwatuvuganira rero bakatwohereza umuriro vuba Umuyobozi w'akarere wungirije ushinzwe iterambere ry'ubukungu Sekanyange Jean Leonari avuga ko kuba bimwe mu bikorwa bitandukanye bitihutishwa nk'uko abaturage babyifuza biterwa n'ubushobozi ndetse atanga icyizere kuri aba baturage ko ku bufatanye na rege bagiye kubona umuriro mu gihe gito ndetse ufite imbaraga zihambaye Icyo tubabwira nuko gahunda irihari yo gutanga umuriro ahantu henshi hashoboka ariko ntago ubushobozi bukunda ngo tubikorere kugiye nkuko n'abaturage bacu babyifuza cyane natwe kuko ibyo tuba tubyifuza bitewe n'ingengo y'imari nyine bihari ntabwo bikunda kose tuhagera ariko icyo nabizeza ni uko dufite muri gahunda kandi mu gihe kitatinze nuko bazabona umuriro bagezeho ko muri gahunda dufite mu karere kacu ka Gatsibo ni uko ahari mu nafazi turimo tugenda duhinduramo tirifazi kugira ngo n'abantu bakora inganda bakoresha ibyuma bisya naho ngabo ndibaza ko tuzabasohora ubwo amahirwe ubwo ari hafi ya Kabarore kandi muri Kabarore hari amashanyarazi ubwo tuzabasohora turebe noneho ufatanye na rege turebe uko umuriro wabageraho ku buryo bwihuse aba baturage ubwo twaganiraga nabo badutangarije ko kugira ngo biyogosheshe cyangwa babashe kubona ikindi kintu icyo ari cyo cyose gikenera umuriro bibasaba gukora urugendo ruri mu birometero ibingibi bakaba bavuga ko bibavuna cyane Umuyange Jean Baptiste BTN TV mu karere ka Gatsibo ndi mu murenge wa Gitoki Ya banyu bya telefone ni babiri nafashe umwe bari babiri nafashe umwe telefone ni uwayibye ariko uvuze ko atari wowe wayibye yari kwibiye hehe yari harahira avuze ko atari wowe wayibye ikibazo cy'ubujura ubwambuzi bushikuza ntago ari bwo bwa mbere cyumvikanye muri uyu murenge wa Gatsata ariko ibyakure kubi uyu musore twasanze yatanye mu mashati n'uyu mukobwa cyangwa se uyu mugore nta kindi yamwagirizaga kumwiba telefone ngendanwa ngaho yayimwibiye aho bita muri Guinness ari kumwe n'undi mukobwa mugenzi we ngo kubw'amahirwe ye make akaza kumuta muri yombi muri iki gitondo Ya banyu bya telefone ni babiri nafashe umwe bari babiri nafashe umwe telefone ni uwayibye n'umushye ari kuvuga ko atari wowe wayibye yari kwibiye hehe yari harahira avuze ko bita kuri Guinness babita kuri Guinness avuze ko atari wowe wayimwibye ni batara ibyo ari kwikansa n'iki yahagaze uyu mugore yifuta umupira yari yambaye mu maso yanga kuvugana n'itangazamakuru ariko bamwe mu baturage babonye uko yavanywe ahitwa kuri Guinness uyu muturage avuga ko amujyaniye kuri polisi bavuga ko batanyuzwe n'uburyo yatwawemo nubwo ngo yari igisambo ayibye nge sinabihamya kuko bari kuvuga ko atibye ariko no yabikoze umubyeyi ntagakwiye kugendwa kuri amabere mu muhanda bakamujyanye neza ntago bakamwambitsa amabere kuri iyi nimba nicyo cyahagihari Na mubyeyi byashimisha kuba bamwambika ubusa kuri mu muhanda. Niyo icyo cyaha yaba yagikoze cyo kwiba bamujyana mu bundi buryo. Ese nta banyerondo bahaba? Barahaba ariko nabahari ubu ngubu. Kandi amafaranga barayasaba y'umutekano. Ariko ntabwo baboneka. Shaka ufirme. Amafaranga y'umutekano barayasaba ariko ntibigera baboneka. Uranyumva? Baboneka iyo baje gusaba ibyo basaba by'amafaranga byabo ariko ihageze yuko umuntu ataba abatabaza n'imyenda barayiba mu mazu yacu hajya ariko tukababura aka mafaranga tukayishura
ubwo rero cyo dusaba ni kimwe nimba ari umujura numujura nicyo ariko nakoreshwe nahanwe n'amategeko y'igihugu cya Repubulika y'u Rwanda ariko ntatwagwa ari gusa abana bacu babona umuntu agenda ari gusa bijya bintu bigaragara gute yego yavuze ati nta muntu yemewe kwicwa hano mu Rwanda agwa hanwa n'amategeko nta tegeko rihari ryo kwica umuntu hago bigaragara nko wowe ikimuntu ntabwo ari byo bijya bintu rero murakoze ikibazo cy'umutekano mu cyano mu gatata ni ikibazo kimaze kumera nk'umuco mu gihe ubuyobozi bw'uyu murenge bwo buvuga ko ngo umutekano hari usibye ingegera ibi ni biherutse gutangazwa n'umunyamabanga nshingwa bikorwa w'uyu murenge bwana Ndanga Patrice icyo mbamya cyo nuko ingegera zirahari ariko turazifata tukazijyana igikondo zikagira zikagaruka tukagira ngo zirihana tukongera turazifata ni ibyo duhoramo umutekano muri rusange urahari ariko izo nzererezi ntabwo zizabura cyo dukora iyo tuzimenye turazifata tukazijyana igikondo zikigishwa abandi bakagiwawa uwafatanywe igihanga nk'uwo agashyikirizwa RIB ikamukorera dosiye abaturage bongeye gutabaza bavuga ko kuba irondo ridakora kandi bagakomeza kwishyuzwa amafaranga y'umutekano aricyo kibahangayikishije mu gihe bishyura aya mafaranga nyamara umutekano ukabusanga ugeraniwe nta n'umunyerondo n'uyu n'umwe ushobora guca iryera hakibazwa nimba amafaranga yishyurwa y'umutekano irondo rikorwa bikakuyobera BTN TV mu murenge wa Gasato mu karere ka Gasabo mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valensi Papi.